iyo ngwaje imbavu nyatangirira mu Bushinwa mba mu Bushinwa nza mu Rwanda mukamenya perezida w'Ubushinwa uko byamugendekeye yaje mu Rwanda n'icyari cyamuzanye ibyo murabisanga mu makuru ariko tugera mu mujyi wa Kigali mukamenya umunyamakuru wa radio ngwaje imbavu uko byamugendekeye yaje mu mujyi wa Kigali n'icyari cyamuzanye mu mujyi wa Kigali byo murabisanga mu makuru ariko tugera i Roma mu Butaliyani muri Kiliziya mukamenya uko byifashe ku bakirisito no kuri Yesu ku biri kuvugwayo ari nabwo tuza tugasoma ikinyamakuru cya Osama Bin Laden n'amakuru akiriho yose yatangiriye Osama Bin Laden yatangiriye Amerika yatangiriye Amerika itariki ukwezi umwaka ari nabwo mumenye igihe Osama Bin Laden yavukiye mukamenya afite ubwenegihugu mukamenya na se wa Osama Bin Laden uko yitwa n'igihugu yavukiyemo n'icyo yayoyemo amafaranga kuba bafite ingabo zinyanyagiye isi yose mukamenya wari umunyamakuru mu rubuga rw'imikino mu Rwanda mukamenya umugabo wabanje kugendera mu kwezi ku isi amasaha yakoresheje n'iminota yakoresheje n'uwo yigishije n'uko yitwa ari nabwo muri buze mukamenya umuhanda wabanje mu Rwanda wa kaburimbo izi nizo ngingo turi bwibandeho mu makuru mu buryo burambuye amakuru muyatega amatwi mu Kinyarwanda perezida w'Ubushinwa ku itariki ya 22 z'ukwezi kwa karindwi umwaka 2018 niho perezida w'Ubushinwa yasesekaye mu Rwanda perezida w'Ubushinwa akaba yarazibukiranye na perezida wa Mozambique dore ko perezida wa Mozambique we yari amaze iminsi ibiri muri iki gihugu cy'u Rwanda perezida w'Ubushinwa yaje kuhahura na minisitiri w'intara y'amajyepfo y'Ubuhinde ubwo ku munsi ugira kabiri biriwe mu karere ka Bugesera mu karere ka Bugesera bacyagera bahaganiriye ku byerekeranye n'ubukungu n'iterambere u Rwanda rugezeho cyane cyane bibanze ku bijyanye no kwiyongera kw'ibinyabiziga mu gihugu n'ikorwa ry'imihanda mu mujyi wa Kigali ari no mu yindi mijyi yo mu gihugu cy'u Rwanda ari nabwo baje ku kibazo cy'indege nini cyane yifuza gusura u Rwanda muri iyi minsi kandi iyo ndege ikaba itagwa ku kibuga cy'indege cy'i Kanombe bitewe n'ubunini bw'iyo ndege perezida w'Ubushinwa akavuga yuko kiriya kibuga cy'indege kirimo gikorwa mu karere ka Bugesera ari cyo kibuga gihagije cyakagombye gukorwa byihutirwa perezida w'Ubushinwa akayaretse akora ibishoboka byose atera inkunga u Rwanda yuko kiriya kibuga cy'indege kirimo gikorwa mu karere ka Bugesera kigiye kuzura muri uyu mwaka 2019 kandi cyamara kuzura akanyarukira muri Kicukiro ku bitaro by'Abashinwa biri i Masaka kuko biriya bitaro by'i Masaka bidahagije biriya bitaro akabyagura bikaba bigari ndetse n'ikigo cy'abanyeshuri gihari kikubakirwa amashuri meza kandi ayo mashuri akazaba yubatse mu buryo buhagije ari nabwo azashyiraho ishami ry'umuhanda wa kaburimbo uzaca Nyakare ukagera Kabukuba ukazenguruka ukajya guhuza icyo kibuga cy'indege cyo mu karere ka Bugesera ibyo byose byaramuka byuzuye iyo ndege nini cyane yifuza gusura u Rwanda ikazaba ari bwizarusura yerekeza mu karere ka Bugesera aho minisitiri w'intara y'amajyepfo y'Ubuhinde we yari yiriwe mu midugudu itatu yo mu karere ka Bugesera yasanze y'ubukene bukabije cyane ku mpamvu y'ubwo bukene yasanze mu karere ka Bugesera yahise abatera inkunga z'inka zisanga 300 zo gufasha abakene bo muri ako karere ka Bugesera amakuru tuyakomereze mu mujyi wa Kigali bw'umunyamakuru wacu aheruka kwitaba Imana bateraga muti w'icumu mu mujyi wa Kigali ahura n'umubupimiro 301 mu isagoni umubura mugonga Imana iramuhamagara nawe arayitaba amakuru tuyakomereze Roma mu Butaliyani i Roma mu Butaliyani bwamaze iminsi bakubita abantu muri Kiliziya babaziza ati dore igihe mwahereyemo kuvuga ngo Yesu azaza kugeza nanubu akaba ataraza umwe muri bo niko ari kubanga igisasu kugira ngo akimanike mu kirere kandi nakimanika mu kirere ngo ni ukugira ngo Yesu atazongera kudutungura nko mu gihe gishize umwe muri baravuga ati Yesu mbatazi ngo ntiyakubitiwe yaje hano ku isi azibeshye yongere agaruke tubibutsa radiyo muteze amatwi ni radiyo ngwaje imbavu ivugira mu rwabo rw'igihori kumvikanira mu mwate w'isi amakuru tuyakomeretse hirya no hino mu mahanga twumve uko byifashe intandaro yo kutumvikana na Osama Bin Laden n'Abanyamerika
abanyamerika bishyize hamwe n'ibihugu 16 ku isi byubaka ama etage. Igipande kimwe cyari kigizwe n'ama etage 220, ikindi gipande kigizwe n'ama etage 120 mu bujya hejuru. Amerika ikagendaga yirata mu buryo ku isi ngo nicyo gihugu gikomeye cyane bitewe yuko ari cyo gihugu cyari cyubatse bigaragara. Osama bin Laden Katari yeze umushimisha na gato bitewe yuko ari umukirisito w'idini rya Isilamu. Osama bin Laden akaba yarahisaga ibitero muri Amerika mu mwaka 2001 mu kwezi kwa 9 tariki ya 11 akoresheje amagini ingabo ze z'ibyihebe. Ikinyamakuru cyanditswe n'umushinga Al-Qaeda kirabaza ati ese uyu mugabo w'igihangage ku isi hose mu batera ubwoba ni muntu ki? Uyu mugabo w'igihangage ku isi hose mu batera ubwoba ni umugabo witwa Osama bin Laden, abenshi bakaba bakunda kumwita Rahabin. Akaba yaravutse mu mwaka w'1958 akaba afite ubwenegihugu muri Arabia Saudite. Ise nawe akaba yitwa Mohamed, akaba yaravukiye Yemen muri Azi kugira amafaranga menshi cyane yaba n'ingabo z'ibyihebe zinyanyagiye isi yose. Ise wa Osama bin Laden Mohamed akaba yarayoye mu nzu z'intagondwa zari zarubakiwe ibikomangoma byo muri Arabia Saudite. Osama bin Laden yagiranye n'ikinyamakuru cya Tanzania yuko kugira ngo yinjire mu bwami bw'ijuru ari ukurimbura Abanyamerika bava bakagera. Uwari umunyamakuru mu rubuga rw'imikino mu Rwanda yari umunyamakuru witwa Karinda Viateur, abenshi bakaba barakundaga kumwita Rwanyeganyeze. Umugabo wabanje kugendera mu kwezi ku isi ni umugabo witwa Widagariro ukomoka mu gihugu cy'u Burusiya, akaba yarakoresheje amasaha 6:45 kugera mu kwezi kugeza ubwo yigishije Umunyamerika. Umunyamerika akaba ari yaje amena ibanga kuko mu kwezi byifashe. Umunyamerika ageze mu kwezi isi ayibona hejuru, kujya mu kwezi yaratereye no kugaruka ku isi araterera. Atanga urugero rwumvikana ati ni nk'uko iyo uhagaze ku isi ntabwo ushobora kumenya ibibera ikuzimu uretse ibibera mu kirere. Umuhanda wabanje mu Rwanda wa kaburimbo ni umuhanda umuturuka Tanzania Buganda, karabanje mu ntara y'u Rwanda y'Uburasirazuba Kibungo kugeza bwese winjira mu mujyi wa Kigali. Aya makuru mwagezwagaho na Radio Ngwaje Imbavu ivugira mu ravuga igihori kumvikanira mu mwate w'isi naho mu cyumweru gitaha. Amakuru ya Radio Ngwaje Imbavu abashoje. Urakoze cyane.